Shashize igihe najya gusura chéri wanjye. Ubu ngubu se ubu njye kumusura ra? Ako se ubu ntihakiri kare cyane? Ako wajyayo kare nkaza kubona igihe nza kugarukira nkahirira n'inka yanjye itaza kuburara. Kanze nitegure nze njye kumureba. Marina namukumbuye kabisa. Narimukumbuye, nze njye kumureba kabisa. Nze ndebe icyangwe ukuntu kimeze. Cyangwe ndabona ari sawa noneho. Umunsi ndaza gukora imitima. Narimukumbuye. Igira hino mbwa. Ibyo ngibyo ndabimubwira ngezeyo ntari. Inkweto yanjye ni umuti, isengeri yanjye si hari ikibazo. Isengeri yanjye nta kibazo. Ubu ngubu ngiye guhita nambara agashati mbe ni umuti. Kano gashati nako ariko karabikora. Nako ni umuti. Kanze ngire vuba ncunguze uburyo umwete ubundi njya kureba umwana nta bintu byinshi. Sha noneho kabisa ndi fresh, agashati se nkakubitamo n'agapare ntaribi. Ipantaro igura 8000 wowe urayitira. Iyi ngiyi ni umuti. Noneho ngiye guhita nkubitamo agakweto. Kano gahira runo ruparu rwanjye se ndujyane narwo. Ako nsigaye ntwika. Muri telefone yanjye haba harimo abana. Runo noneho ubu rero ngiye guhita mureba tena namwemeza. Kananayibika. Ngubu kabaye ngiye guhita nkubitamo urukweto nk'icyamamare. Iyi nkweto nayo irahenze ko ntaribi nubwo isa nabi ntaribi. Icyangombwa ni uko namukumbuye ubu kabaye. Iyo mukumbuye itajya kumureba nifuza nta bintu byinshi. Hanze mbiryoshye kirimo agacumi hano na hano. Ngubu kabaye noneho nta bintu byinshi. Ariko nari maze igihe ntajya kumusura nanjye. Nari narakabije. Okay, ubu ngubu runo ndarurangije. Kano kantu karacitse ariko ntacyo. Ntabwo ari bubishone. Ubu ngubu ubwo bimeze gutya ubu natwitse. Ubu ngiye kureba umwana nta bintu byinshi. Ariko n'utu turinete turabikora. Noneho reka nkinge gato njya kumureba nta bintu byinshi. Okay. Kano gafunguzo se ubu bimeze gutera? Okay, kano gafunguzo kanjye reka mbanze nkabikaho najyaga nkashyira ku buryo ntari. Ubu ngubu bino ni umuti. Gusa ubu ngiye nkasanga ntawe uhari. Gusa ubu reka mbanze muhamagare nta bintu byinshi. Aro, chéri urahari? Nashakaga kuza kugusura. Ndagukumbuye cyane. Umutima wanjye rwose sinjye ndi burote nkugeza rwose. Umva singirote uhageze. Nanjye nari nkukumbuye. Sawa ngwino. Ubu ngubu chéri wanjye turavuganye, ubu ngubu ngiye kumureba. Ariko ubu ngubu ndi ko mbona imvura iguye aracyaje. Kampamagare Jana aze amfashe kumwakira. Alo? Jabiri? Umeze ute? Sha waje mu rugo se nkakubwira. Ibiro nkubwire banguka. Sawa. Umva harashya koko. Umva kanze nige make-up aho nazisize hose. Ubona ku buryo asanga nkeya. Umva. Ni ugutwika tukimanukira. Usi ibintu biracyabaho na. Kuja ni inshuti yanjye ntabwo yabikora. Bibi? Bimeze bite? Shiri waje. Dukora iki? Ubu kiraje kundeba. Ubu tuvugana. Ndeba ari kundeba. Meze neza. Nagari bumbenge. Si yakuya kubenga kabisa. Mu kazi. Seriri, hari kutakima. Seriye nuko. None se ubundi parido. Iyo jeni ya. Umva ni ntafuraza kuba umubona ahubwo karibu ntari bitu. Okay, Shariri wari uzi. Ubu tugiye gukora isuku aha ngaha kugira ngo aze asanga hakeye fresh. Okay, noneho nyine biba ari neza. Shawa mugani ariko Ari shashi rwagiye mwiza ntabwo wabyumva. Seriye? Shaka urafite mwabyana. Ihorere ntabwo muzi mu mwana Se si ibi. Okay, ese ngendegerana nawe we na shuwa. Ahubwo twicare neza izo ni story by'ubu by'abashiri bawe. Ntabwo wabyumva. Ase ubu igihe ko utari kumbwira, ko utari kumbwira ngo niterere utu make up, ibaze nk'ubanyujije. Shariri, nkeneye kumenya ni ibogari. Umva reka nkubwize ukuri ntabwo wabyumva. Seriye? Umva birenze no kuba Okay, niba ari ibogari. Wacu. Ariko nanjye ubure umenye urumwe Ahubwo ririnzezanya ntuzangumpaye. Ntabwo nabikora ntubizi se. Ntabwo naguhemukira. Ntabwo ubizi nyine. Nyine niyo yaba ari ibogari nkanaguhemukira wapo hariri. Ariko riri Nabikora. Oya ntabwo ariko nta n'ibyo umuntu wanjye. Nari Shariri. Wi. Wa musaza mbese urampamagaye ahubwo reka nkwita. Yo shushu. Ah, ni neza nari. Yego. Sheri ko arimo aragenda. Si byamugendekeye ariko reka ntegereze kumbona namukunze. Ko mvuze mwiriwe utuno turinete twanjye turakwitara ariko ndabona ari umuti reka nongere ntushyiremo se meze neza ndabona ari sawa imvura yaguye ikintu ariko ntari ariko nta byamwiriwe sheri nari mukumbuye amakuru nari mukumbuye nari mukumbuye cyane amakuru yawe Sheri karibu. Sheri wihangane kuba nabitindiye. Sheri nta kibazo. Aho ngaho Niba ari urukundo nanjye nziga gukunda. Oya sheri ntugire ikibazo nari nciye hano hepfo ku karimantasiyo ndi kumwe n'inshuti yanjye nta kibazo rwose. Nziga kumukunda nzajya mutetesha. Sheri umeze neza ntabwo rwose ameze neza. Ariko burimo Ubona ko mbona uri gutwika nta kantu kukwibyaho rwose nawe urabona. Murangwa ni mu kazi kenshi kwahirira amatungo akora igemba ni akazi kakunda rwose urumva kakunda ntabwo kakunda rwose. Njye mfite amashusho yo gukunda yo. Njye mfite Oh sheri subizi se humura rwose ndi uwawe. Twaguteguriye umutobe none wanze kunywa, twanaguteguriye imbuto zose urafataho. Ako kantu ahubwo ngewe rwose ku mbuto nzikunda kubi ubwo sheri ako ngako niko gasiripurize noneho mbore byataye ngewe bise binyereka ko ngewe ntankunda kabisa. Ngo uretse gufata nziza. Okay, boss. Bon appétit. Muryoherwe ariko nyine tumva nyine namwe muri abantu bakuru muri iryo famu. Muryoherwe. Merci. Ah, nabi. Ko numva ziryoshye ra. Yemba nazitondeye. Ziraryoshye bya hatari kabisa. Kiri kuryohe. None se uriya mukobwa ni uwahe? Iri ni igitenge cya kare. Bya hatari. Ndamubwira ngo akwibutire inshuti yanjye. 07304 20798. Rwose muranyakire rwose, zino mbuto zari ziryoshye. Iyi rero nazitondeye. Shashi wanjye wamubonye rero. Ubonye ko ari ibogari. Noneho rikomeje Akazi. None se sister, bakwita ngo iki? Mpora ari umuntu mukuru se nivuga nzakura. Hari ibyo ngibyo byari ibya kera byo kuvuga ngo ibyo wivuze ntabwo ukura, urakura. Okay, natwe ibyo reka tubireke. Njyewe nitwa Jean ase bro, we bakwita ndaho? Jye banyita Tawe. Ntawe nari mwamenyaniye. Ni inshuti yanjye, sinigeze menya aho mwamenyaniye, kandi akenshi na kenshi twarakundaga kugendana mwamenyaniye. Nyine rero ukuntu riri twamenyanye nyine, twarahuye nyine, nari mvuye mu isoko ubundi turahura, mbona ni umukobwa mwiza, navuga ati: "Se mwese bakwita ngo ikiriye?" Arambwira ati: "Ni sawa." Ese buriya ko ari umunyagasuzuguro wamushoboye? Riri nyine aragoranye bwatara, siniyumvishe ukuntu wowe wamashije kwifatisha no kurira mworanye. Ubwo uzi ikintu cyamunshoboye? Yabonye ndi kuririmba muri korali yacu, ahita ampamagara rwose, ubwo ngubwo tuba turamenyanye gutyo. Noneho uzi kuririmba bwatara? Ubu ugiye muri korali nzi kuririmba bya kare. Buriya rero reka nkubwire, njyewe uri kumbona njyewe uko? Njyewe ndi kukubona Uri kumbona rwose. ute se basi? Uratwika rwose, ndabona wambaye neza. Chéri, ntabwo natinze. Ntabwo watinze chou. Njyewe mu buzima bwanjye ntabwo nkunda ibintu bijyanye no kuririmba indirimbo z'Imana, cyakora ibintu bijyanye na music aho twajyana. None se kubera ko udakunda kuririmba indirimbo z'Imana? Hasi ibyo njye nabibonera umwana. Rero duhina ni twiza. Akoze chéri, uriya mukobwa tuba tuganira agahita agenda, buriya ibintu bye bimeze. Buriya nyine agiye guhindura imyenda. Okay chéri, noneho ndabona amasaha agiye, noneho reka dutange kwahirira n'amatungo burisha. Iyi nibyo, nanjye reka mwerekeze inzu nugura ibya nijoro burije. Nta kibazo. Niba ari urukundo nanjye nziga gukunda, niba ari ukubiryoha sinzabivamo. Nziga kumukunda, nzajya mutetesha. Niba uburyohe bavuga aribwo burimo, mbijyamo sinzabivamo, biratira batabirimo. Amashyushyu, amashyushyu, amatsiko yo gukunda, yeah. Njye mfite amashyushyu yo gukundwa yo, yeah. Njye mfite amashyushyu, amashyushyu. Intekerezo ziba nyinshi, ibitotsi bikabura, nkarushaho gukumbura uwo munsi, yeah. Nkarushaho gukumbura uwo munsi, yeah. Bintera mu nzozi buri gihe, nibaza ubanza kunda azava he, nanjye ndifuza urukundo. Ubwo ndebye umwana hano. Jane, Jane, ngwino nkubwire. Ari gukora iki? Nari nibereye kuri fibo. Si ubwo ushobora kuba wambaye ute? Ehehe, please! Utazabi. Urabona nambaye neza. Ariko se reka nkubaze, ubwo ujya wibuka yuko uri umunyarwanda? Ibyo se bimbwiye iki? Uragira ngo tayi zanjye zizapfa. Ibyo byivugane. Umva, sinzi. N'ikintu na kimwe waje umbwira. Tayi zanjye zizapfa ngo nambare ibyo bishuko nk'ibyo byawe. Never. Ahubwo Ange, uzi ikintu ugiye kunkorera? Mfasha gufura twa twenda twiza tutari bya bishuko nk'ibyawe. Mu kanya mfite umujamu ugiye kuza kunsura. Ese umukobwa utazi kumesa ni umukobwa? Rego ujye umenya ko uri mukuru kuri njye. Ujye umenya ko ndi umwana, ikindi kandi uba ugomba no kumaka yanga mukuru. No, byose ugomba kubyiga. Yajye nakubwira. Ahubwo uwo mujama ewana afite ikofi. Ndagura akantu ahubwo. Umva, hano hagiye kuza agahungu. Ntabwo nyine muri iyi nzu. Ndagukiza akabuci. Ubu mu ruje. No, shaka hano umujyana. Aha ngaha ntabwo muhakeneye. Hano ni iwacu twese. No, ndabihakanye. Ubwo biragenda bita. Ahubwo natwe mfasha gufura, tuhakore neza, none haza asanga twahakora. Wapi, ahubwo afata injerekani ujye kuvoma dore nta n'amazi ahari. Nkuremo stile zanjye ndi kuvoma. Yego. Ibyo byibagirwe niba wanabitekerezaga. Umva, ako kantu nako shaka ngaho ushaka hano ukajyana. Ahubwo maze ubwize n'ukuri. Aka gashati kanjye ugakuremo niko ndi bwambare. Agashati kawe. We nashati Twe warigize. Nashati zigira imezo. Twe warigize. Yanjye kandi mubwiye ko mfite iji igiye kuza kunsura ubundi uribaza. Okay, ibyo tubyere. Nakubwiye ngo ujye kuvoma wabyanze. Ngaho genda utoze ndebe yuko ayo makaye yawe hari uyareba. Njya kuvoma. Aho nanjye reka nisomere agatabo k'Imana ndebe ko Imana yazanyihera umugabo.